Okay, ngarutse mbashimiye mwese mukomeje gukurikira Pirate Rwanda aho muherereye mu nce zitandukanye z'isi yose, nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko mumaze kwimenyera. Ni Pirate Rwanda igende bageza amakuru menshi aba agiye atandukanye, tubageza amakuru ibanda ku myidagaduro, imikino ndetse n'andi yose abagenda cicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Tutabatindiye rero, nk'uko mwabibonye kuri caption, ngarukanye agahinda, nje mfite agahinda gateye ubwoba mu by'ukuri. Nk'abanyarwanda, buri munyarwanda wese ahariho hose, dukwiye guharanira ishema ry'igihugu cyacu, dukwiye guharanira umuco, ndetse dukwiye guharanira gutera imbere, ndetse tukanateza imbere abacu, yaba abahanzi, yaba buri munyarwanda aho ava akagera. Guys, kugira ngo dukwiye kugira ubumwe bwo ku rwego rwo hejuru, kandi tukamenya kwiga buri kimwe cyose mu rwego rwo kugira ngo turebe koko ko hari icyo twa akora ndetse tukiteza imbere. Tugiye kuvuga uyu munsi kuri Medi Ngabo Medali, ngira ngo muramuzi, n'umuhanzi ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Medi rero aje gukora agashya mu kanya gato, yakoze agashya ndetse bibabaza abantu bose bakurikirana imyidagaduro hano mu gihugu cy'u Rwanda. Usibye kuba witwa Medi yasebye, ndetse n'abanyarwanda muri rusange turasebye ku rwego rwo hejuru. Ibi bintu n'agasuzu guro, ibi bintu nago byari bikwiye, ndetse binateye agahinda, usibye no kwitwa agasuzuguro. Uti bigenze bite rero? Nimwumve mbabaye, nimwumve ndi kuvugana agahinda ndetse n'agashavu. Ni ibintu biteye agahinda. Uwitwa Ngabo Medali yakoranye indirimbo na Rayvanny, ngira ngo muramuzi, ni umusore ukomeye cyane mu gihugu cya Tanzania, ngira ngo murabizi ko hari abahanzi benshi bakomeye abarizwa muri label ya Wasafi Records, ngira ngo murabizi ko Diamond Platnumz, Rayvanny ndetse n'abandi bahanzi benshi batandukanye babarizwa muri iyi label. Rero ngira ngo murabizi neza ko abahanzi b'abanyarwanda benshi bagiye bagerageza gukorera muri kiriya gihugu cya Tanzania, byaranze ndetse n'impamvu byanze, ngira ngo murayizi, ari nayo mpamvu dukwiye kwishakamo ibisubizo natwe tukagerageza tukareba icyo twakora kugira ngo twirinde agasuzuguro, ndetse duce agasuzuguro ku rwego rwo hejuru hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse n'ishema ry'umuziki wacu. Medi rero yakoranye indirimbo na Rayvanny, ngira ngo muramuzi rwose, ngira ngo si mubasubiriremo. Rero bari abatipe, nk'uko mubazi ni abatipe bagira kwikunda ndetse no gufashanya mu gihugu cyabo, bakagira partnership, ariko iyo uturutse mu kindi gihugu biba bigoye cyane, especially mu gihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo murabiza abahanzi b'abanyarwanda bagiye gukorerayo ni benshi, bagiye gukorera hariya mu gihugu cya Tanzania muri Wasafi. Ama featuring bakoze ni menshi cyane, ni menshi, ariko yose na musaruro yigeze atanga hano mu gihugu cy'u Rwanda ku muziki wacu w'abanyarwanda. Ngira ngo ibyo byose ni ibintu muzi abagiye babikurikirana, ngira ngo murabizi ko umuhanzi w'umunyarwanda witwa Mico yagiye yo akora indirimbo na Diamond Platnumz ipfa ubusa, ndetse basa nkaho batuma itazamuka. Ngira ngo murabizi ko abahanzi batandukanye rwose bagiye muri Tanzania, Safi yagiye ejo bundi, Marina yagiye Tanzania, abahanzi benshi bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda bagiye, ariko agasuzuguro kabo ndetse no gufatanya cyangwa gufashanya nk'abahanzi babo ku giti cyabo byo bibateza imbere, ariko twe tugakomeza gusubira inyuma, ni ibintu biteye agahinda rero. Uti bimeze bite ikintu abanyarwanda bagakoze? Uwitwa Medi rero nyuma yuko yagiye gukorana na Rayvanny nago yigeza mutwikira habe namba, na muntu wo muri Wasafi Record yigeza mutwikira. Medi kuva yabaho mu mateka ya Ngabo Medali, nibwo bwa mbere iki kintu kimubayeho. Medi nk'uko mubizi afite abasubscribers barenga 340,000, na abasubscribers benshi ku musore w'umuhanzi nka Medi, ngira ngo murabizi kandi nawe mu bahanzi ufite abantu bamukurikira benshi kuri YouTube. Yashyizeho indirimbo, ni ibintu biteye agahinda, imara umunsi wose irebwe n'abantu 400,000, ngira ngo murabyumva ko ari ibintu bite
biteye agahinda abantu 400 bonyine nibo barebye iyi ndirimbo y'umunyarwanda yakoranye n'umustar ukomeye cyane mu gihugu cya Tanzania Rayvanny. Guys, igira ngo murumva ko ari ibintu biteye agahinda. Abasore bacu cyangwa murabizi ko bakora indirimbo nziza, bakora indirimbo ziryoshye nk'uko mubizi mu bindi bihugu ngo muri Kenya muri minsi abasore bacu bari kutwika bari kuryoshya muri igihugu cya Kenya. Ngira ngo murabizi rwose ni ibintu nta basubiramo. Mujye kuri comment z'indirimbo ya Medi, mujye kuri comment z'indirimbo Katerina ya Bruce Melody, mujye muri comment z'indirimbo y'umusore abanyarwanda andi bumuntu. Ngira ngo murabizi ko abanyakenya bakurikirana cyane indirimbo zo mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo bukomeye cyane. Rero ibi bintu bigomba kutwereka isomo ndetse bikagira na kimwe bitwigisha nk'abanyarwanda yaba bakunze umuziki ndetse n'abahanzi muri rusange. Uti bimeze bite? Twari dukwiye kumenya aho isoko ryacu riri, twari dukwiye kumenya uburyo twakwinjira muri isoko rya Tanzania kugira ngo natwe babe bakina indirimbo zacu tukemera bikaduhenda tukemera tugatanga amafaranga menshi. Ariko niba ukoze indirimbo ukore ritani ugire icyo ugarura amafaranga yawe azagaruke. Bari abatipe iyo ugiye gukorera indirimbo ngira ngo murabizi uburyo bahenda barahenda kuri urwo hejuru kugira ngo ukorane nabo indirimbo. Ariko nibura umunyarwanda yakabaye nibura agerageza akishyura amafaranga menshi akaba yaca kuri YouTube channel Rayvan cyangwa Diamond cyangwa Safi muri rusange ubundi ukishyura amafaranga bakagutwikira indirimbo yawe ikaba yarebwa cyangwa cyo kimwe aho kugira ngo umuntu ashore amafaranga ajyane mu gihugu cya Tanzania indirimbo itari burebwe muri Tanzania mu Rwanda batari buyikunde. Ni ibintu biteye agahinda ahubwo umuntu yajya aho isoko rya shuri yaba mu gihugu cya Uganda yaba muri Kenya yaba mu Burundi ngira ngo murabizi ko bakudi indirimbo z'abanyarwanda. Kandi mu byukuri indirimbo twakoreye yose igira akamaro mu gihugu cy'u Rwanda. Rero igikwiye ngira ngo muracyumva neza igikwiye no gushyigikirana muri rusange nka Medi rwose kuba yakora indirimbo ikamaro munsi wo se kamara umunsi wose irebwe n'abantu 400 yakoreshejwe akayabo k'amafaranga ikajya mu star ukomeye cyane nka Rayvanny. Ni ibintu biteye agahinda. Icyabaye rero nyuma nuko witwa Medi arebye uburyo yasebye indirimbo yahise ayisiba kuri YouTube channel ye. Ubu ngubu yamaze kuyisibaho kuko ni ibintu bibabaje ku muhanzi nka Medi nibwo bwa mbere ibi bintu bimubayeho. Niyo mpamvu indirimbo yahise ayisiba kuri YouTube channel. Rero igikwiye gukorwa rero kugira ngo ibintu bigende neza igikwiye gukorwa kugira ngo abahanzi bacu batere imbere kandi bagire icyo bageraho nuko twari dukwiye kujya tujyageza gufashanya yaba bakunzi b'umuziki wo mu Rwanda tukageraza tukabyumva aba promoter buri muntu wese agaposting indirimbo y'umuhanzi wacu w'umunyarwanda Simedi wenyine The Ben Bruce Melody. Murabazi ko abahanzi benshi bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda yaba ndi umuntu yaba Ivry buri muhanzi wese yaba uririmba hip hop yaba Jay Polly umuhanzi wese ukoze indirimbo mu gihugu cy'u Rwanda tukagerageza gushyigikirana tugapromoting indirimbo ye ikagera ku rwego ukomeye. Guys, gira ngo murumva ko ari agasuzuguro gakomeye ariko kavanzemo n'isomo. Ibi ni ibintu bibabaje cyane bibaye kuri Medi kubageza hasiba iyi ndirimbo. Ni ibintu biteye agahinda. Guys, mumbabarire niba hari amagambo menshi navuzemo akomeretsa, gusa dukwiye gushyira hamwe tugashyira hamwe tukareba ko twafasha umuziki wacu gutera imbere. Usibye umuziki amafilime mu Rwanda gira ngo murabizi ko abantu benshi bari kugenda bakora ibintu byiza tubishyigikire tubirebe. Ariko nanone niba n'umuntu nanone akoze ikintu aduhe karite, gusa turabizi ko karite bayiduha niba umunyarwanda akoze indirimbo ikagenda mu gihugu cya Kenya Nairobi kagicurangwa mu club hano hose nuko indirimbo ibifite karite. Nimba umunyarwanda akoze ikintu tumushyigikire kugira ngo turebe ko twazamura industry imyidagaduro hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibindi byose dukora mu gihugu cy'u Rwanda muri rusange. Murumva ko hari ibintu biteye agahinda bibaye kuri Medi n'amarira menshi ariko tubyigiremo isomo rikomeye. Ni Pilot Rwanda rero nk'ibisanzwe ukara subscribe like na share ubundi dukomeza kubana 5 kuri 5 siya boy stay tuned peace up.